adeusi gusinya muri Ice Kigali mwe mwasanze ari byo 12 Ice Kigali yahuzagurika yahawe miliyoni 12 nabwiye bayingana ndavuga nti aha rwose ntago wanyemeza kubonye umudefensere tuvuge ngo Ice Kigali yasohokera igihugu ibonye rugwiro nk'umudefensere ubanzemo cyangwa umusimbura icyo mvuga ko ihuzagurika nuko yatakaje abakinnyi ariko kuri rugwiro ntacyo mushidikanya none se wambwira ko Karera ari umukinnyi urusha rugwiro Rugwiro rifese hano kure cyane Karera nuko ageze sezon nziza inde Karera kuri forme ari Rugwiro twe turareba current form Karera no Karera tari kuri rero icyo giye twaba twica umupira niba tugiye kureba sezon imwe gusa kurangira Rugwiro yicazwa kandi twese tubyemera yicazwa na ariko ashaka kugera muri Ice Kigali gahindura Rugwiro yagera muri Ice Kigali gahindura Rugwiro eto yarushaga Rugwiro umukinnyi mukuru abari mukuru umukinnyi mukuru ni mukuru oya Ice Kigali byorere none songera ngo none sub Emery Emery ni yicaraga ntabwo yageze akisubiza umwanya we Emery bayise nuko yarafitanye ibazo umukinnyi mukuru ni mukuru oya yarafite bikubanye n'urutoro ari muri ubibwiwe ne kimvuze over Emery ntiyaga subira inyuma nitesha gaciro Rugwiro aba bakarera ntaga ari umukinnyi wambira ngo ashobora kandi Emery waracyafite igihe kinini Rugwiro ni umukinnyi w'ikipe y'Karera ari hejuru ya Rugwiro uyu munsi cyane cyane ariko fosa Emery yasengye amazi imyaka 10 na hejuru mica amuhamagara bwa mbere we na butera Barofi muri cyane. Ahubwo umupira wacu ufite ikibazo. Amagara abana babiri muri Sekafa ya Tanzania. Bayisenge amaze imyaka 10 mu Mavubi. Ndahamya ko nakomeza kwitaho. Afite imyaka 6 nati yirukira muri Amerika. Ari titirere kabisa. Niba samuye byo ngoje muri Amerika kujya sanga ya famiye. Kujya gukora akazi gasanzwe. Sanga ya famiye se ngoje gukora iki? Akeneye kujyayo atembera. Sabe visa sho no kwibona imyaka 10 akajya ajya kubasura akagaruka. Bayisenge aracyafite igihe cyo gukorera amafaranga. Atagira umuyobya. Byabarushije ngo. Aracyari muto ariko umupira wacu bayisenge niba muri ufite ikibazo gikomeye anta bakureka byari ngombwa ari wamunani kazi umupira wacu ufite ikibazo gikomeye bayisenge aracyafite imyaka itari yasenge niba mufata umukinnyi wa sezimwe bayisenge aracyafite imyaka 6 arya amafaranga myiza y'indobanure myiza kuko rushesha ngo gari mukuru buriya rushesha ngo gayigira inama kazu ese uziko rushesha ngo gakinye muri flash buryo wamunaniye kubera ko nta kabaraga yitwaga uko cobura yakinaga kuri 7 buriya yaje kuri 2 yaje kuri 2 arimo gusamu ni gute yaratangiye kwamba kamba umupira umunanira kandi ari umukinnyi rushesha ngo gari mukuru bazdani baraguruka rushesha ngo gari mukuru cyane ntabwo akinye flash ntabwo akinye bayisenge abo bazdani ni junior yayo wenda ariko no bavuga ngo flash oya fara flash yaba mu pipi nago iki wakinira flash yakene yamanutse zabi yaba mu pipi 2005 ariko akinye ukaje muri under 17 icyo nkwamaganyeho wigeranye Rugwiro na Karera Hassan wigeranye ahubwo umupira wacu viriye nuko mufata umukinnyi wa sezimwe mukamurutisha umukinnyi mukuru Rugwiro turamuzi urafata umukinnyi ukinye sezimwe yonyine Karera no muri kiyovu no muri kiyovu iyo tujye kureba agaciro k'umuntu Foste tureba Karera icyo cyaba ari ikibazo icyo cyaba ari ikibazo Rugwiro avuye muri rayo bimeze bityo cyaba ari ikibazo ari hejuru Rugwiro ari hejuru Rugwiro yishyiraga muri Rugwiro ari hejuru ntabwo akinye derby neza ya penalty iyo derby ntabwo Rugwiro nta mwabonye iyo derby ya penalty ntabwo abanje mu ntabwo arameze neza ntibakubiswe iminota 40 umva Karera ari hejuru Karera ni kimwe kumenye ahubwo aya Kigali guze neza Karera namenye amakuru uva mubwira amakuru ya Karera Kiyovu Sport yawe miliyoni 8 Karera asa ni ku giti cyahabwa miliyoni 15 ni miliyoni 23 Rugwiro yaguzwe miliyoni 12 agaciro kabo itumva ko gatandukanye nizo 12 ni nyinshi agaciro none se kumukinyo muri leyo shirikanywaho kandi aho bamwicaza twese tubibona ko akwiriye kwicara ongera ko na Ice Kigali yamuguze kubera ko yabuze epfo na ruguru kazu ntabwo yamuguze kubera ko ryo yashakaga ariko nayo yari huse yabuze epfo na ruguru bari kugura rwose se bari kugura Rugwiro bari kugura ndeka kazu ari mu badefenseur bahari ariko ku isoko urumva rero twigira muri Rayon Sport muri leyo twavugaga amakuru hari kazungu ariko utarajya muri leyo yego Kiyovu Sport yo irimo gusinyisha neza kuri Gigi ya nabonye yabanje Fiston Nyinzingabo Nyinzingabo ikurikizaho Benedata Janvier Gigi na Bienvenu Mugenzi ku ikipe ishaka na rutahizamu Bienvenu Mugenzi uvuye muri Marine irasinyisha abakinnyi ku buryo twemera ko ishaka igikombe cyangwa n'ibya bindi nayo guherekeza izindi cya mbere yabanje kunungura itwara umutoza hari ingingo polisi yirukanye wabuze igikombe polisi ifite byose ihembera igihe ifite ibintu byose ubuze igikombe muri polisi ifite byose yariguriye abakinnyi yihitiyemo wowe Kiyovu azaguha ibirenze ibya polisi kandi uhemba rimwe na rimwe polisi ihembera igihe prime no kuri stade bazibaha wa musore wanyeretse ushinzwe amafaranga ntaba hari muri polisi wa polisi abahari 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 cyane polisi ibintu byose biruzuye hari ingingo igikombe cyaramunaniye mu biba biri ku meza
wowe hari wowe Juvenal niba utatubeshye hari ingingo ni ukeneye Mhm nabakini Kiyovu Sport irimo gusinyisha tubwira abantu ko cyangwa abagara bigikombe kazu nge nabihagararo ako so vundi zimamu bikubwiye ntago bishoboka dore impamvu mbikazu nayo kubwiye igikombe cyacyo kiri mu magambo ah gusicyo remera kazu sezon ijya gutangira kugamba zabo uyu munsi nibuzanye nyinzinga bo Fisto ukarekura ka kandi ngo nikitwa ngo ni ngo ni Mbappe nako nabonye usubwego rwa Kiyovu kishwe ni tabe usubwego rwa Kiyovu sinabimenye nyine usubwego rwa Kiyovu kandi Uri asare nyiri nyindi sare. Oya nabitwa. Bijya nawe byabaye bibazo. Nabanga n'uyu ku mugongo w'ingona arebaho. N'uyu wambara umunani n'indi. Arambwiye ngo nawe itabi bimeze. Bonane. Nabo babonane. Aba babonane ukaba ufite bande turaza kugaruka kuri liste y'abantu barekura ukazana Fisto uko ariko sarabaruta. Ariko iki mugenzi icyo nemeye akazo ikipe z'iwacu zose ni kimwe. None surayise Kigali rebo yari yiyubatse. Uratakaza abakinnyi ba Fisto bari bazutse nayo tuzagera bajijiya bakarera muhajiri ubwo uri kwiyubaka ibyo twashima ugiye gusohoka ibyo dushima bya Isi Kigali uragura ariko n'abakinnyi bagenda uragura ariko n'abakinnyi bagenda none se Isi Kigali utakaje karera uzanye rugwino bayisengiye umunsi ntakizere cyuko azasubira muri Isi Kigali ikitezwe nuko asinya muri polisi cyangwa indi kipe cyangwa Rayon Sport cyakaje hanze we imuha yashaka cyakaje hanze abo bantu babiri ntibahari sibyo Zidane na wari na muhajiri bane muri 11 babanzagamo n'abasimbura bagufasha kuri 7 nabyo Fisto ari titiere muri 11 batanu baragiye urubwo ko hatari kibazo ukongeraho na Gigi wo musimbura ugufasha ku myanya yose nawe ukomeye uramutakaje ni bazo bikomeye izo ni kandi ibatakaje igiye gusohoka izo ni impande ebyiri muri Kiyovu Gigi ya 11 7 Fisto nkinze ngabo baguze urumva hanyuma kuri ikipe ya Kiyovu Sport kuzana Bienvenue mugenzi uko ari kose kazungara rutuwo bita Karimu Nkoto wa Munyakamerone ararutsa Isangenzi namupinze nkimubona nk'umunyamahanga ngo Isangenzi umutoza yabwira kwa muzi agihari tsinda yagije harya ninda muzanyira ngo azamukora mu musaruro ninda muzanye kazu Isangenzi mu agenti wazanye ntuzi yazanye babiri yazanye Abedi bigira imana nzi koko mana yanjye azana na Isangenzi eh arongo Burundi ngo yarameze neza inde kazo nta mupira nabo yazi Isangenzi uramenye rwose irari butera nawe ngo rekare ngo nta muntu wararijoro ngo ajye kureba bara bakinye eh bo mu Rwanda igihe nabo ngo championa kwita kiba nijoro cyane n'umunani nabaga nijoro abantu stade yuzuye irari butera muturanye muri RDB ati rekareka nta wajya kureba abakinnyi b'iki gihe iryo joro ni muhogo eh ariko nanone bivana na karite wa mugani niba uretse kwa pere umuco wa kina saa 9 urajya hari ikintu ikipe ibimenyerewe